Urabona ko nambaye intambi cyane cyane, iyo uyambaye gutya ugerageza kuyitambikaho gato. Nujya iburyo ntabwo uryama gutya, ahubwo ugerageza icyo twita kuvunira ibumoso. Inyange yewaroroye inyange mugwe mu muca w'umutare Muraho neza, nizere ko mumeze neza aho muri mwese hose kandi kuri buri wese. Nongeye kubasuhuza rero cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Kuri iyi nshuro tugiye gukomeza ya mbyino urwemezabahizi nk'uko nari nabahaye promesse cyangwa se nabahaye isezerano. Ngiye kuyitangira mbere, niba mwibuka neza twabyina imbyino intambwe ya mbere, tubyina icumu rya mbere uko duhindukira mu mpande zombi tugaruka imbere, turayifunga tuyisoreza mu ngamba. Ariko hari ukuntu ngiye kubereka dushobora kuyinjira. Urumva twayitangiye turi mu kibuga mo imbere, ariko nawe ngiye kubereka entrée yayo cyangwa se entrance cyangwa se uko twinjira, noneho no kugira ngo dufatire intambwe ya mbere, hanyuma duhite tuyikorana yose ku buryo aho uri hose uyumvise ushobora kubona ishusho yayo ukayibyina. Mbibutsa ko mu matorero atandukanye twagiye tubyinamo cyangwa se ahantu aho ariho hose hatandukanye n'abatoza bagiye badutoza batandukanye, imbyino zigenda zihinduka. Hari ukuntu ubona njye ndi kuyitoza bitandukanye n'uko bayigutoje cyangwa se n'uko wabashije kuyibona hambere cyangwa se muri ibi bihe itorero runaka riyibyina. Ntibikuyeho yuko hari itegeko ryishwe cyangwa se hari icyatandukiriwe cyane, ni ukubera ko abadutoje batojwe n'abandi bagiye batandukanye. Rero nagerageje kubereka mu ishusho ry'ibyo nabashije kubona cyangwa se itandukanye nagiye mbona mu matorero atandukanye aho nagiye cyangwa se ayo nagiriye ubuntu nkabona bayibyina. Nizera ko ibyo uzabona bizaba biri hafi aho ngaho, ntabwo bizaba biri kure cyane. Umunyeshuri mwiza ahora yiga, aho uzasanga bataramye uzige ingendo y'aba nyir'urugo kugira ngo bikorohere, cyangwa se uzige ingendo y'abataramye muri kumwe kugira ngo mutaramane kandi biryohe. Ntibizaguca intege ngo se ko atari ko nabyize, oya, uzabereke uko wabyize nabo bakwereke uko babyize, hanyuma muhurize hamwe. Icy'ingenzi ni ugutarama. Reka rero tuyisubiremo ntizimbye mu magambo, hanyuma tugendane. Ngiye kubanza kubigisha uko tugomba kwinjira entrance yayo cyangwa se uko twinjira mu ngamba, intambwe dukora. Duhera ku mukarago. Hari n'abo uzasanga badakaraga, ariko njye ngiye kubatangiriza ku mukarago nkurikije uko nayize. Umukarago rero ni umukarago wuzuye, amaboko ari imbere, hari azabashyira hejuru ariko amaboko ari imbere bisanzwe, umukarago usanzwe. Hanyuma mbereke no kugira ngo tujye gufata gucunda icyo intambwe tubanza gukora. Reka dutekereze ko entrance yacu ari hano. Aho ariho hose waturuka, waturuka hano, waturuka aho ariho hose waturuka. Turaza twinjire dukaraga tuze turi imbere, cyangwa se dufate dukaraga turi hano, aho waturuka ari hose byakorohera. Waba uri gukaraga uturuka hano, byose ni ugukaraga. Reka dufate dukaraga turimo hano, ariko mwimagine ko turi guturuka mu mpande runaka cyangwa se ahantu hatandukanye ari hose. Umukarago usanzwe, cerere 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 cerere, nta mubare bigira, ariko turiha umubare kugira ngo bitworohere, cyangwa se nyuma y'uyu mukarago kugira ngo umuntu acunde, ntabwo yahita acunda gutya. Intambwe dukora, dukaraga mu ruhande, cerere ce ce ce, twagiye cerere ce ce ce, subiremo tarara ca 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 ta ta tarara ca ca ca. Nk'utandukanyije ni 1 2 3, noneho wihutishije right left right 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 left right right left right right left right, noneho wihuse right. Abantu twiganye gukaraga mwasubiye inyuma mu mavideo yigisha gukaraga kugira ngo bikorohere tudasubiye inyuma cyane. Tarara 1 2 3, ubu amaboko ni tarara ta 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 ta, uraza icerere ta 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 ta, icerere ta ta ta. Hari abo uzasanga bagika ce ce. Hari n'abazasanga bakaragira hejuru, ntibizagukange, uzajyane nabo. Icy'ingenzi ni uko uzaba umaze kumenya iyo ntambwe, hanyuma uko bayirunga uzabyigane nabo. Iciri amaboko araza, noneho ugatambuka ce ce, ukibuka gukoresha mu mbavu zawe, ukoroha, ukaryama, ugakoresha umugongo wawe. Turi gukaraga ce cerere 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 carara ca ca ca. Tugikora rimwe tugakomeza gucunda. Tugiye kwisuranamo byose. Umukarago ni ta, ta. Nababwiye ko hari abo uzasanga bakaragira amaboko hano, hari umukarago uzasanga umeze gutya. Njye nabigishije uyu nguyu w'urukoro ruri hejuru, uyu nawe aho uzawusanga uzajyane nawe. Ta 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 ta, ichi ti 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 ta, ugahita ukomerezaho intambwe ijya imbere, intambwe ijya imbere, ugasubira inyuma uko twabyise. Ni uko nguko. Iyi ni intambwe itangira cyangwa se entrance. Noneho tugiye kujya ku ntambwe isoza. Intambwe isoza nababwiye ko nayo ifite itandukano nyinshi nkurikije ibyo nabonye abantu bagiye bayimodifayinga, ariko mbibutsa ko iyo tugiye kwifashisha nonaha urakora, turahindukira cya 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 cya. Hari aho uzasanga bashyiramo aka nkuko nabibabwiye, hari n'aho utazagasanga. Turabikora byombi. Tugiye gukora nta karimo, urakora cya cya cya. Uyu uvuye mu kuryama hano uhita ufata cya kiri cya kiri cya kiri, ukibuka ko dukora kane cya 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 kiriri cya cya kiriri cya kiri cya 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 cya, ukadubura cya cya, ukabona gusimbuka. Hari n'abo nababwiye ko bagikora igice, ntibizakubuze gukora. Twe icyo tugiye gukora, ndakorera ahangaha, nkimara gukebuka ndahita nza cya kiriri cya kiriri cya kiriri cya kiriri cya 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 cya, mbone kudubura. Mbere yo gusimbuka nshinga icumu ryanjye. Hari abo uzasanga bari busimbuke akarivanga. Ibi ntibizaguca intege, uzamenye ko nabyo bibaho. Bakarivanga akaza gufunga, ibyo nabyo si ikibazo. Ariko njye icyo naberetse, nabasabye ko dusimbuka ci ci ci, tugatega amaboko tugakomeza tukayibyina uko yabyinwaga, tukabara inshuro zacu cya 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 cya, tukayifunga. Mbibutsa ko njyewe ndi kujya gukata nkabajyanisha imoso tugakatira iburyo. Hari ahantu uzasanga umutoza ari bubakatishe indyo muri bukate ibumoso, nabyo si ikibazo. Ubwo niko nyine muzaba mugiye kubyigishwa, nabyo si ikibazo. Mu gihe cyose biri kujyamo si ikibazo. Ariko njye naberetse uko nigishijwe nanjye, njyewe tujya iburyo ntabwo tujya ibumoso. Hari abo uzasanga bakora icumu ce ce ce, bigiye kunanira, agakatira ha ce ce ce, akaryamira. Ariko njye nize ko turyamira ahantu dukebuka tujya iburyo bwacu. Murakoze rero, reka tuyibyine yose. Habaye hari umuntu ufite ibibazo mwakomeza kumbaza, ku appreciatinga. Murakoze cyane abantu bakomeje ku appreciatinga ndetse n'abakomeje kudutera courage. Rwose dufatanye hamwe urubyiruko rwacu rwige imbyino zacu, cyane cyane abataragiwe amahirwe yo kugira aho bahurira n'abari kugenda bakura n'imyaka igenda yanga. Rwose iyi YouTube channel izagenda ibafasha, duke n'abagiye mbavomaho, kandi n'ubu ngubu nkomeje kubavomaho. Iyo nagize umugisha nkagira aho mbabona, ngira ibyo ntwara kugira ngo nze mbibahe. Rero ngareka tujyanirane. Imana iduhana umugisha, reka tuyikore yose hanyuma turebe uko ishusho yayo imeze. Mutivuna, mutakoresha imbaraga nyinshi, nta kibazo. Okay. Tugiye kwicamo twihuse, nta ndirimbo irimo, ariko iyi ntambwe tuzihutishije cyane kugira ngo mubone ishusho, hanyuma duhite dushyiramo indirimbo. Ntuyivune, just kugira ngo ubone ukuntu bikurikirana. Uraje ndi kwihuta, iyi ntambwe dufata icumu dusimbuke na hano tubikore, na hano tubikore. Dusimbuke tuyifunge cyangwa se twimane cyangwa ko dukarage dutahe. Nuko nkuko tugiye gushyiramo indirimbo rero, inshuti zanjye, amaboko arababara, nibyo uraribwa mu maboko nyine, urumva ari exercice nyine utabikoresha, turagendana nta kibazo, nanjye ndaba mbabara. Twagiye, reka dushyiremo indirimbo hanyuma tujyane. Aho tukarage te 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 ukaryama te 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 icumu te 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 hey simbuka. Ugatega amaboko neza ti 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 hey ti ti hey intambwe imbere ukaryama ti ti wibuka kwikebuka. Twagiye. Twagiye ukajya imbere izi ntambwe zituma munacunga imirongo muterana kuraje. Twagiye ci aho mukarago hey ci woo ha yego ngo ari ngukorera imbyino niyo ya abo duhumeka kimwe mwe barenyo. Imbyino zacu ni siporo ngororamubiri, imyitozo ikomeye. Rero reka mbabwire ngo Ndabashimira cyane by'umwihariko support y'urubyiruko, bantu inshuti zanjye, umuryango wanjye, mukomeje kumfollowinga ahantu hatandukanye, TikTok, Instagram, Facebook zabaye nyinshi, YouTube channel. Imana ibaduhana umugisha vraiment. Tumaze kubona feedback zanyu zitandukanye zitwereka ku byo dukora mubikunze kandi mudushyigikiye. Reka twamamaze umuco nyarwanda tubinyujije mu mbyino zacu, twigishanye, duhugurane. Imana iduhana umugisha. Cyane cyane ndibanda kuri wowe uri gutangira, ndibanda kuri wowe uri gutangira, kubera ko nibyo nagiye nkora kuva mfite imyaka 5. Nagiye imyaka 5 nibwo natangiye kujya imbere y'abantu mbyina, ariko imyaka 7 nibwo natangiye gutoza urungano rwanjye, kuko twagombaga gutunga itorero, kugira itorero ku ishuri. Tukajya tujya mu marushanwa atandukanye, uburezi katolika, abantu batuye iburasirazuba Rwamagana iwacu murabizi, espoir yahoraga iri hejuru cyane, twahoranaga intsinzi. So rero gutanga ibyo mfite ni ibintu natangiye nkiri muto cyane, kandi biranezeza iyo mbona abantu rwose mukomeje kunezeza umutima wanjye. Iyo mbona umuntu ahereye hasi tukagera ahantu tugera ubu, tukaba dutangiye kubyina imbyino, tukaba twarize mpundu, tukaba twarize imbyino ni nyinshi. Mushonje muhishiwe, turacyafite imbyino nyinshi pe. Abamba nkanda, indirimbo nyinshi, hari indirimbo nyinshi zihari rwose, ndahababereye. Dukomeze dufashanye, mukoreshe ya comment, subscribe hose, follow, mutugerereye, mutubere ambasaderi na ambassadrice, niko bavuga ngira ngo mutugerere kure, mutubere ijwi rigira icyo rivuga ku muco nyarwanda, cyane cyane binyuze mu mbyino, bye kuzacika kandi ari ibyacu. Murakoze cyane rero, nawe utaha.